Yasashimwe bene data, kongeye gushima Imana ko yongeye kuduha uyu munsi twa tukiriho turi bazima. Rero ndashimira mwege mwese mwakoze subscribe, ndushaho kubashishikariza gukurikirana ibiganiro dutegura kuri Dinya Media TV. Uyu mwanya rero nk'uko mubibona turi kumwe n'umutumirwa wacu, reka atangira twibwira. Murakoze cyane, nitwa Mugisha Sabatakane Kamis Jefta. Nkaba nkunda Kristo kandi nkaba nkora umurimo wo kuramya Imana ndetse no kuyihimbaza mu ndirimbo ndetse no mu bindi byose binsaba gukora ariko kubw'icyubahiro cy'Imana. Wamugisha arakoze. Muri abana bangahe iwanyu? Turi umunani. Oro umwana wa kangahe iwanyu? Ndi umwana wa kane, ninjye mukuru mu bahungu. So uri ingaragu? Ndi ingaragu igaragiwe, mbega ndi ingaragu ariko vuba ahangaha ndateganya kuva mu bugaragu cyangwa kuba ingaragu. Yego. Ukora iki muri church usengeramo? Nuhe murimo ushinzwe? Ubu ngubu church mbamo ni Evangelical Restoration Church y'i Gikondo. Nkaba nta murimo nkora, ndaho ndi umukristu. Yego. Ko watubwiye ko ukunda Imana ukayikorera mu buryo bwose, ni gute ushobora kubaho nta kintu ukora muri church? Kuki nta kintu ukora? Mbere nari muri worship team, nari mu baririmbyi. Biba ngombwa ko nza kugeza igihe nkavamo bitewe n'impamvu zanjye bwite. Yego. Kuki niki cyaguteye kuva muri worship leader? N'ubundi kubera ko urumva wavuze ko ukorera Imana kandi uyikunda, ariko sinibaza ko ushobora kujya mu murimo then ukongera ukavamo. Niki cyaba cyarabiguteye? Rimwe na rimwe hari ubwo umuntu ageraho akabona ko ahari si hagomba kuba, bitewe n'uburyo ahabaye ndetse n'uburyo abanye n'abahari. Rero bikaba ngombwa ko usiga umwanya kugira ngo hato na hato hatazavamo izindi mpamvu zituma izina ry'Imana ritukwa. Kandi ikintu tubereho ni ukugira ngo dukuze Kristo. Rero iyo uri ahantu Kristo ukumva Kristo ntakiri gukuzwa muri wowe ndetse no mu bandi, biba ngombwa ko ubasha kuvamo. Rero kubera izo mpamvu nabonaga ko mpagumye Kristo ashobora gutukwa, biba ngombwa ko mbasha kubireka nkaba muri church ariko nta murimo nkora. Ni ryari watangiye kuririmba? Ni kera, kuko njye navukiye mu muryango ukunda Imana. N'inzira mu rugo banyeretse, rero nakuze nkunda kuririmba, nkunda gucuranga, gukubita amadebe. Mbega nari uwa mbere muri quartier mu gukubita amadebe. Rero natangiye kera muri Sunday school, ndangije njya muri korali y'abana yitwaga Maranatha, icyo gihe ari muri ADPR ya Gikondo Sejem, abariho nkurira gutyo. Ese ushobora kutubwira urugendo rwawe rwo muri muzika kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu? Kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu harimo uburyo umuntu agenda akura, niko n'impano nayo igenda ikura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Urugendo rwanjye muri muzika ni rurerure, ariko muri makeya ni uko nyuma y'uko mba muri iyo korali y'abana nabashe kwiga gucuranga drums, ingoma, niga gucuranga guitar, niga kuririmba, noneho Mwuka Wera anampa impano yo kwandika indirimbo kugeza n'ubu ngubu nkikorera Kristo kandi nkimukunda.
muri make urugendo rwanjye nuko nguko rwagenze. Ni impano yo kuririmba yonyine ufite cyangwa se ufite izindi mpano? Nk'uko nabivuze, mfite impano nyinshi umwuka wari agiye ashyira muri njye. Mfite impano y'urukundo, impano yo kwizera. Ikindi izo Imana yampaye kugira ngo zifashe itorero muri rusange cyangwa zifashe abantu, harimo impano yo kuririmba, kabamo impano yo gucuranga ibyuma bya muzika, ndetse no kwandika indirimbo, no gutraininga. Rimwe na rimwe njya mba vocal trainer abo mfite icyo numva nabaha mbarusha nkaba nabafasha kugira ngo Imana ibashe guhabwa icyubahiro. Ni impano nyinshi ariko iz'ingenzi ni izo ngizo. Ese ko numva ufite impano nyinshi, ni he uri kuzikoresha? Impano kuba ntari muri worship team ntibivuze yuko gukorera Imana nabihagaritse. Gukorera Imana ndacyayikorera kandi buriya nyikorera mu buryo butangaje. Iyo ndi iwanjye mu nzu nkafata gitari nkaramya, nkahimbaza, nkashyira izina ryayo hejuru, mba ndi kuyikorera kuko mba ndi kuyiha ibyo ikwiye. Ikindi Imana yangiriye neza impa umugisha impuza na Simon Kabera, tujya dukorana umurimo wo guhimbaza Imana. Ikindi kandi njya mfasha bagenzi banjye, nkafasha nk'abaririmbyi bumva bifuza ko mbafasha. Hari n'igihe njya mba MC mu bitaramo kuko nayo ni impano Imana yampaye. Kuba MC mu bukwe nabyo ni impano Imana yampaye. Rero ndayikoresha ahantu hatandukanye, aho Imana ishaka ko nyikoresha hose ndayikoresha rwose nta kibazo. Ubundi se urebye hari aho bimaze kukuvana n'aho bimaze kukugeza, ni iki kintu gifatika bimaze kukugezaho? Mu by'ukuri nta muntu n'umwe wigeze akorera Imana ngo yicuze, ayikoreye n'umutima we wose. Nubwo abantu babasha kugenda bagucira imanza, bakagenda bagasa nk'aho batabona ikintu cyiza muri wowe, babasha kubona ko ntacyo ukora, ariko mu by'ukuri nzi ko igihe cyose nkorera Imana n'umutima wanjye wose, pe bifite aho byankuye, bifite aho bingejeje, kandi bifite n'aho binjyana, kuko sinzigera mpagarika gukorera Imana. Mu bintu bifatika rwose nakuyemo, cya mbere nakuyemo igikundiro cy'Imana, nakuyemo kwizerwa n'Imana, kandi ikindi kandi nakuyemo kumenya Imana neza kurusha uko nayibwiwe. Burya iyo ukorera Imana nayo igenda ikwihishurira mu buryo butandukanye. Ikindi kandi nakuyemo n'umufiance, buriya nacyo ni ikintu gikomeye. Naho nakuyemo umufiance, nkuramo ubuzima, mbega ni byiza. N'ibindi biracyaza, ariko mu bifatika rwose hari aho Imana yankuye, hari aho ingejeje, hari n'aho injyana kubera kuyikorera gusa. Tubwiye ko ubikuyemo kubona fiance, byaba byaragenze gute? Tubwire uburyo mwahuye ubicishijwe mu mpano zawe. Buriya Imana ifite inzira nyinshi, iyo yaguhamagaye iba ifite n'uburyo iguhuza n'umugisha wawe. Twahuye nagiye kuririmba mu bukwe. Nagiye kuririmba mu bukwe niho twahuye. Ubwo urumva iyo ntaza kuririmba muri ubwo, iyo nza kuba ntafite iyo mpano yo kuririmba ngo njye kuririmba muri ubwo bukwe, ntabwo twari guhura. Ubwo hari izindi nzira Imana yari gukoresha, ariko bigendeye mu mpano Imana yampaye, nuko yampuje nawe mu bukwe. Wow, byiza cyane. So muri rusange ni gute ubona umuziki nyarwanda? Umuziki nyarwanda buriya mubona mu buryo butandukanye. Hari gospel music, hakaba na secular music, ariko muri rusange umuziki wateye imbere cyane, yaba production,
yaba mu miririmbire, yaba mu myandikire, nabwo bigenda biza. Gusa icyo nzi neza nuko hari aho umuziki nyarwanda wavuye, hari aho uri, kandi hari n'aho uri kujya. Abantu nibatirara ngo bacogore, umuziki muri rusange umeze neza, ariko usaba gukora cyane. Yego. Okay, naho muri gospel music se ho ubibona ute, bihagaze gute? Ni gute ubona umuziki nyarwanda, umuziki w'indirimbo zaririmbwe Imana niko bakunze kubyita gospel music, ubona gute muri iki gihe? Oh, kubijyanye n'umuziki wo kuramya Imana no kuyihimbaza, wateye imbere pe mu buryo budasanzwe. Mu miririmbire biraza bigenda neza, mbega bya bindi abantu bari bafite nk'akamenyero cyangwa routine biri kugenda bishira bivaho, umuziki ukagenda utera imbere. Ariko harimo n'akajagari, harimo n'akajagari kenshi, ukabona iby'Imana turabivangavanga, tugafata iby'Imana tukabivanga n'ibya Satani. Wa mugani nk'uko Kristo yavuze ngo iby'Imana mubihe Imana n'ibya Kayisari mubihe Kayisari. Rero umuziki uhimbaza Imana hari ubwo tuwuvangitiranya tugashaka kuwusanisha n'iby'isi. Rero ntabwo urafata umwimerere wayo bwite nk'uwo guhimbaza Imana koko, ariko binyuze mu masengesho, binyuze mu guhumekerwa na Mwuka Wera akakubwira icyanyacyo cyo gukora, bizagenda neza. Nuko abantu birengagiza step yo kuyoborwa na Mwuka Wera mu byo bakora, maze bagakora ibijyanye n'amarangamutima ndetse n'ibyo babona mu bantu, bikaba bitagira umwimerere wabyo bwite. Ariko umuntu nayoborwa na Mwuka agasoma ijambo ry'Imana, azakora iby'umwimerere Mwuka Wera yamuhumekeyemo. Muziki imyandikire y'indirimbo muri iki gihe uyibona ute? Ni gute ubona indirimbo aba gospel barimo barandika muri iki gihe? Muri iki gihe indirimbo za gospel imyandikire ntacyitwaye. Mbere nibwo twabonaga ba inyuro mu ndirimbo, kandi buriya indirimbo zo guhimbaza Imana ziba zitandukanye n'izindi ndirimbo zo kubwira abantu. Ubundi gospel music igomba kuba indirimbo igaragaza ubwiza bw'Imana, uko Imana iri, imbaraga z'Imana, ndetse unabwira abantu uburyo Imana ibakunda. Iyo niyo gospel music. Imyandikire ni myiza ariko ntiraba myiza cyane. Niyo mpamvu nagiye mvuga yuko buri kintu cyose ni process, ni urugendo. Uko Mwuka Wera azarushaho gusobanurira abantu no kubigisha, ibintu bizagenda birushaho kuba perfect. Kuko buri teka Mwuka Wera umurimo wiwe ni ukudutunganyiriza gusa nka Kristo, ni ukudutunganyiriza gukora neza nk'uko Kristo abishaka. Nk'uko Pawulo yavuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nakigeze mu cya Kristo. Rero bishatse kuvuga ni ugutera intambwe tuva ahantu hamwe tujya ahandi, ariko muri byose tugerageza cyangwa dushakisha uburyo bwose bwo gusa nka Kristo. Amen. So watubwiye rero ko ufite impano zo kwandika indirimbo, zo gucuranga, kuririmba. Wagerageza uturirimbire ku ndirimbo iyo wanditse, cyangwa se n'iz'abandi bantu ushobora kuba mufatanya, cyangwa se niba hari n'izo wandikiye abandi bantu, agere rero ngo uturirimbire. Kandirimbe iyo nanditse inkora ku mutima cyane. Harimo n'imwe ngiye kuririmba iravuga ngo Yesu niwe unjya imbere, niwe urwana intambara zanjye maze nkanesha, sine ubwoba nibyo nyuramo kuko undi imbere
n'intwari arakomeye. Wow. Wari wigera wajya muri studio gukora indirimbo cyangwa se urabiteganya ryari? Ntabwo ndajya muri studio gukora indirimbo yanjye, ariko nagiye muri studio, hari indirimbo naririmbyemo nyinshi naririmbyemo, ariko ku bwanjye ntabwo ndajyayo kuko ndacyategereje igihe cya nyacyo Mwuka Wera azama go ahead kugira ngo burya timing y'Imana nisobanura ibintu byose. Ushobora kubaho ngaho ubona ibintu byose bikuzenguruka ukagira ngo byacitse, ariko igihe cy'Imana iyo kigeze ntikijya kirenga. Kandi gukorera mu gihe cy'Imana ni byiza kurusha gukorera mu gihe cyawe wowe wumva ibintu byose bikwirukankamo, kuko hari igihe binyirukamo nkashaka kubikora ku bwanjye ariko nkabona nimbikora ku bwanjye nzatakaza intego, rimwe mbishyuhemo nsange nabivuyemo. Ariko nimbikorera muri timing ya nyayo y'Imana, nicyo gihe Imana izaba yamaze gutunganya njyewe ubwanjye bwite kugira ngo mbashe kuyikorera nta kindi kintu cyose kinzitira kuba nshobora kuva mu mugambi wayo. Kandi simbiteganya kuva muri uwo mugambi, ariko kugira ngo nkore indirimbo yanjye negereje timing y'Imana, ubwo izaba imaze kuntegura njyewe, imaze no gutegura platform nzakoreramo. Hari abantu bakora bafite izo mpano, bacuranga, baririmba, ariko bakifuza kubikora mu nsengero aho basengera, ari uko bagombye kubishyura. Abo bantu ubabona gute? Abo bantu mbabona mu buryo bubiri butandukanye. Mbabona nk'abashaka indamu y'isi vuba, bashaka gutungwa n'imbaraga zabo cyane kurusha gutungwa n'Imana. Ikindi kandi nkabona ko nihisi tujyana. Muri Bibiliya ubwo Imana yafataga Abisirayeli bakuye muri Egiputa, bageze mu gihe cyo guha abantu imirimo, yafasha Abalewi ibashyira ku ruhande, ibabwira yuko aribo bazahora mu nzu y'Imana ibihe byose bakora imirimo yo mu rusengero. Mbega umutambyi nta handi yagombaga kuba usibye mu rusengero atamba ibitambo. Niba uwo muntu koko aba mu rusengero, ariho aba nta kandi kazi afite, akora mu rusengero, nawe akwiye igeno rimufasha kubaho muri iyi si yo hanze. Kuko hari igihe aba akeneye transport, hari igihe aba akeneye kwishyura inzu, aba ataba iwabo, ndetse ni no kumenya gucuranga kuri iki gihe, kuririmba, hari ababa barabyishyuye kugira ngo babyige. Rero aho ngaho umuntu aba akwiye igeno kugira ngo rimufashe kubaho neza, nk'uko umutambyi nawe yahabwaga igeno ryiwe kugira ngo abashe kubaho muri icyo gihe umurimo w'Imana ukora. Ariko muri Matayo igice cya 10 umurongo wa 8, ubwo Imana cyangwa Kristo yagiye ahereza abantu impano ndetse akabohereza bagende birukana abadayimoni, bakize, bakora imirimo n'ibitangaza bitandukanye, ariko ijambo rya nyuma riravuga ngo mwaherewe ubuntu namwe mutangire ubundi. Rero nubwo waba warabyize ubicuranga, intego yawe niba kujya kubigurisha uzaba uswasi, uzaba wahushije intego, wabiherewe ubuntu. Mbega no kuko hari n'abajya kubyiga ntibabimenye, hari n'abajya kwiga gitari rwose bakiga n'imyaka n'imyaniko no gufata amanota abiri bikabananira, ariko wowe kubimenya ukabishobora ukabucuranga neza abantu bagahabwa umugisha, nabwo ni ubuntu wagiriwe. Rero ugomba kubikora kubw'ubuntu wagiriwe, nawe ukabitangira ubwo buntu wagiriwe. Umuntu Imana nimukoraho akaguhesha umugisha ihimbazwe, nabwo nitamukoraho wikumva ko byacitse, ahubwo focus yawe niba kuri Kristo, Kristo niwe uzagutunga. Nkanjye nkora muri church,
nakoraga numva nta kibazo ni nari umubater muri church curanga ingoma ariko abari banzengurutse bassist pianist barishyurwaga ariko nge sinishyurwa nkabikora nishimye kubwo guhimbaza Kristo nkumva ndanezerewe maze Kristo akazajya agenda ampemba ugiye no kureba abo bose bagendaga bishyurwa ntabwo babayeho neza kundusha kuko Kristo yampaye igeno ryanjye nkwirishye kurusha abo ngabo bafokasingaga ku bijyanye n'amafaranga bijyanye n'iki kuko nagiye mbona amahirwe menshi yo guhamagarwa ngende ncurange mu tubari ngende ncurange mu machurches atandukanye banyishyure ariko nkareba nshobora kujya mu kwishyurwa nkayashaka rimwe nkazayabura nkahita nzinga ishati bundi noneho nkakoresha umubiri ariko kuko nemereye Kristo kunyobora ndetse no kunkoresha yamaye igeno rinkwiriye kandi nanuba aracyampemba arakoze cyane murumva ko gukorera Kristo nta gihombo harimo inyungu nyinshi rero mwebwe mwese mudukurikiye message twabaha nuko mwakorera Kristo mwivuye inyuma nta zindi nyungu mubifiteho nizihe nama cyangwa se n'ubuye butumwa wagira aba bantu baririmba gospel music inama ya mbere nuko umurimo bakora ugomba gutumbera kuri Kristo wenyine ugatumbera kuri Kristo wenyine kuko Kristo nabi intumbero ntabwo uzabasha kwisanisha n'abari hanze ntuzabasha kwisanisha n'isi Kristo naba ari utegeka muri wowe ibintu byose bizikora rero inama nabagira ni ugusenga usaba mwuka wera kukuyobora n'igihe ubonye ugahabwa iyo mpano yo kuba wakwandika indirimbo ugasoma ijambo kugira ngo mwuka wera aguhe umwimerere wa nyabyo utagenda bya bindi twita gushishura ugashishura iby'abandi noneho ugasanga ubigize bibi kurushaho inama nabagira ni ugutumbera Kristo bamusaba ubuntu bwiwe kugira ngo abe ari bwo bubaherekeza muri gahunda zabo bose ariko ibindi byose nibishira nuhururira ibibonetse byose bizashira ariko Kristo we ntabwo ajya ashira rero inama nabagira ni uko batumbera Kristo akaba ari we banze ry'ubuzima bwabo bose umuziki uzatera imbere kandi bazatanga iby'umwimerere yego murakoze cyane rero tugana ku musozo areka adusoreze agira icyo abwira abakunzi ba Dinye Media TV agira icyo ababwira nk'umutumirwa wacu uyu munsi icyo nababwira ni uko Kristo ari ku ngoma kandi ahora ategeka iteka ryose kindi nababwira nuko umuziki uhimbaza Imana ukeneye support ukeneye amaboko kandi mwebwe nimwe maboko yacu nimwe maboko y'abandi inkunga yanyirakenewe mu gushyigikira abahanzi abaramyi abacuranzi uko Imana igushoboje ukaba wanamugurira ishati kuko biba bikenewe kugira ngo umumotive mu murimo akora ndetse n'abantu bakora umurimo w'Imana online kuri YouTube ndetse n'ahantu hatandukanye cyane cyane nka Dinye Media urabona nawe nunawo ni umurimo w'Imana kuko ibi nabyo bidufasha kwamamaza ubutumwa bwa Kristo mukanda subscribe like share aho ubukoreye Imana nabwo gukorera Imana si ukuza kujya muri church ukaririmba ukagira iki n'iki ibyo ngibyo bukoze ubu muzamuye ukamuteza imbere kugira ngo ubutumwa bugere hose rero inama cyangwa ubutumwa nabaha ni ukuba amaboko nk'uko Aroni na Uri babaye amaboko ya Mose ari ku musozi kugira ngo Abisirayeli babashe kunesha namwe mwabasha kuba amaboko y'abahanzi y'abaririmba indirimbo zihimbaza Imana ndetse n'abavugabutumwa mu buryo butandukanye mukababera amaboko maze tukazamura ibendera rya Kristo Imana ibahe umugisha cyane murakoze cyane ciao.